twabonye mufana ikipe ya Mukura nawe wari urimo Elwazire Mukura yacu sha amahindura ya Mukura ariko warayabonye nyiragasazi nambwira uzi kugira ngo ikipe ikina meza abiri tubonabatseko sha twakuze anniversaire y'imikino 50 tudatsindwamo numwe mu mikino 50 yagombaga kuba 50 numwe 5 numwe duha Mukura promotion yo kuyona yo itayishimye twetoza mwiza dufite umutoza mustari arirya akavuga ati nge sinyina mu mazi sindi gikere tuzabashimukiye mu ijambo ngewe nushaka kuzongera ubimbaza iki gikombe nini cyacu nonese amanota 5 se 18 ahubwo uri kuganira nabi ko twakuye musa fazere turu nukuza dushwanyaguza na bintu byinshi muje kwirukanisha abatoza bose b'amakipe yo mu Rwanda kuki mumenyera kurya ibishyimbo gusa n'ibijumba muyobe ko akanyama karyoha twe turya inyama kuki mutajya murenga umutaruma twe turya wenda nago navuga umukinyi mwitangazamakuru byaba ari gusebyanye ariko serious nge sinkubeshye hari umukinyi wa Resport nasuye turi kumwe twese tuvayo na namazi y'umugeza duhaye kuki mutajya murenga umutaru kwebwe tuzabatsinda kurenga umutaru n'ubushake bwacu tuba tunaniwe twaza kuruwa dufite amafaranga n'amamvu yo kwivuna we Ni EM Sport TV murabizi ko tubageza amakuru menshi cyane agiye atandukanye muri sport ndetse n'amahighlight agiye atandukanye ku mikino yose mukunda n'amamvu rero tuba tugomba no kugenda tubagezaho ibiganiro byanyu ngo iyo tuvuga ngo byanyu nuko tuba tugomba guha urubuga abafana kugira ngo nabo tuganire aka kanya rero nari ndi gutembera dukubitanye n'abafana b'ikipe ya APR Football Club ndetse n'abafana b'ikipe ya Rayon Sports biranunguye cyane numvaga kuko ari ama ikipe y'amakeba no gusangira byagorana mbere yuko njya ku bafana ba Rayon kuko harimo abafana ba Rayon babiri harimo n'umufana umwe wa APR nyiragasazi amakuru yawe amakuru ni meza kuki wizanye muri babiri ba ekipe ya Rayon Sports nyuma ya football urukundo rugomba kubaho kuko abanyarwanda turangwa n'umuco abanyarwanda turangwa n'umuco urukundo rugomba kubaho hano imbere yanjye mafite marayika marayika meze bite ibintu ni neza na mutima mubi komona na murari oya murari ndayifite kubera ko nazanye n'abatoza kandi urabizi nari nyene uyu mutoza niyo naburaga abakinnyi bo ndabafite abatoza bawe baje ku munsi w'ejo mu kera nibwo bageze nako ku munsi wo kwa kabiri nibwo bageze I Kigali ariko ndabona ufite ibyishimo biteye ubwoba none se feza bite byawe byiza umuntu uri kubinzobe cyane ra mba rwose ntabi inzobe zibiye ni byiza covid yararangiye tugomba kugaruka mu buzima bishyashya niyo mpamvu siri kubinzobe sana agapfukamunwa ari kumbaza ukuntu nawe na nyiragasazi nabyo nabikubaza nuko nashaka kugira ngo nakire feza komo nabaye inzobe cyane nabaye inzobe kubera imana sigaho agamaso ashyushye mu gitondo mva byose reka nkubwire iyo umuntu afite amahoro akaba afite umutuzo akaba afite mbese morale muri we nta kidashoboka ndagira ngo mbabaze marayika wahuye gute na nyiragasazi okay nyiragasazi mu buzima busanzwe ubundi mu busanzwe ni inshuti yanjye rwose pe ni inshuti yanjye keretse nimba atabyemera ariko nawe urabikwibwirira nyuma ya match tuba turi abantu basanzwe ni inshuti ariko nyine kuri stade urabizi ntago tujya tunahora ngo tunasuhuzanye niyo haba ari mu gitondo ariko ubundi iyo hatari match turasangira tugasabana na mutima mubi akansura nanjye nkamusura ku munsi w'ejo ntarajya muri byinshi twabonye mufana ikipe ya Mukura nawe wari urimo Elwazire Mukura yacu sha amahindura ya Mukura ariko warayabonye nyiragasazi nambwira uzi kugira ngo ikipe ikina meza abiri tubonabatseko sha twakoze umutima n'ubu turacyari mu byishimo natewe n'iki gufana ikipe ya Mukura oya impamvu twafanye Mukura urabona ijya bereba imvura iraguye barasobetse ubwo turabyihanganiye ejo nabwo abonye ibintu bikaze bongeraho porogasi iminota icumi yose ubwo hari icyo byashaka kugaragaza ariko kuba APR yaratsinzwe urumvamo hagati nta hari icyo wumvamo ariko Mukura niyo mu majyepfo mu rugo nawe urabyumva aho ngaho ni neza nyaragasazi kuba abashuti bawe ejo baragutaye bakajya kuri ekipe nka Mukura wowe wabyakiriye ni ukuvuga ngo kuba Mukura yaradutsinze bibaho na busanya n'udakoramo ngira ngo wabonye ko twakuze anniversaire y'imikino 50 tudatsindwamo numwe mu mikino 50 yagombaga kuba 50 numwe 5 numwe duha Mukura promotion yo kuyona yo itayishimye twayiraje muri hoteli nziza iryama neza imera neza irahumeka
turangije Ronaldo turavuga ati na usanya no dakoramo muri yo kugira turyoke football y'u Rwanda urabizi ko ingabo z'u Rwanda zaje kubaka igihugu staje gusenya duhamukura kugyanga ikoremo iyo mutsindi na usanya no dakoramo mbese niko nakubwira iyo mutsindi nyiragasazi muvandimwe wanje nanye ndakubajije nk'umunyamakuru iyo mutsinda iyo bari bimwe bwe mutsindi gitego ira match mwari kuyisubika iyo dutsinda igitego imvura ikagwa nkira byari ngombwa kuyisubika kuko sinatwe nanubwe natwe twayisubitse no kumucamanje gucamo abakomisiyo twiyemeje gutwara shampiyona dutsinzwe umukino wo gutanga promosiyo wari umunsi w'intwari twagombaga kwerekana ko abantu bose bagomba kubyiyumvamo ibyo birori twarimo bakishima nabo mukura rero twagira ngo nawe yishime rego uriya munsi niwo munsi wacu twagombaga none gukina niyo mpamvu mwamusubitse mara imikino hafi 50 umukino wasubitswe n'imvura bajye bamenya icya ibyari byo bajye babasha gusobanuka banasobanukirwe umukino wasubitswe n'imvura nagaritse twawusubitse uwigisenyi se twege dukora mu mashanyarazi kugira ngo tugire dusa tuzimya amatara se twege tureba samanye ahubwo murenza nawe wasa nyuma yo kumara imikino 50 mutsinda gutsindwa kwejo byakiriye ute warayite njye narabyakire ko gutsinda gutsindwa byose birangana no kunganya bibaho muri football na kimwe kidashoboka ariko nibya biri bakubwira nkuko natanye mbikubwira na usangira n'udakoramo mukura kubara dutsinze kare agatego nagari ibintu bikazera ndwa ibintu bya danje nta n'ikintu byadusubije inyuma kuba nani mukintu nambese nani kintu cyacitse umugongo nana makuba yapfukacitse kuko rundi twe twakomeje intego zacu twa dufite zo guhembe mutoza wacu dufite mutoza mwiza dufite mutoza mustari umutoza mustari arirya akavuga ati nge sinyira mu mazi sinde gikere twega dufite ingabo zirwanira mu mazi nizwa nakubutaka izirwana mu mazi ura mukino za ukina kuko twe na utumenyereye amazi twe tumenyereye ubutaka aba rero nimba ari ibikeri bo bajye bakina mu mazi twe na ubyo tubishoboye kabisa mazi ntabwo turi bukerera reka tugaruke kubakunze ekipe ya Rayon Sports Feza na Marayika mubonye umutoza mushya mubonye umutoza guturuka muri Portugal na abatoza babiri bazanye mwebwe murabona mubaha icyizere kingana gute ko bazitwara neza mu mikino ya retour okay dukurikije amateka tubazeho cyangwa uko tubabona njye mbafite icyizere gusa nyine nago navuga wenda ngo ndi Toma no muri Bibiliya niwe wemera abonye nanjye ntegereje kureba ibikorwa azakora kumwumva gusa nago ndamubona vizavi nyine usibye kumubona ku mashusho nanjye ntegereje icyo azakora ariko njye ndamwizeye nizeye ko ubundi umutoza niwe twaburaga abakinnyi turabafite yewe njye ndiye umutoza wamubonye mu kanya kuri internet sisiko numfunguye telefone mbamubonye kuri internet mbona ameze nk'umuntu wambaye ijipo umuntu w'umugabo yambara ingutu ya mu kibuga aragiyemo aracheza n'imyitozo yabo ngira ngo n'imyitozo yabo niratanya ngo imvura iraguye nimba bari iriya ku kibuga cya Skol ndakeka yuko imvura igiye no kubibatuberamo tu ndebe ko ayo mazi bayakiramo nabo cyangwa bakayakuramo imyitozo muzane abakinnyi batandukanye barimo barashimwe Kevin Kwizera Olivier yaragarutse mu izamu muzane abasore nka ba Musa SN mufite abasore nka ba Mayer Jack ndetse n'abandi bagiye batandukanye na Babukuru ndetse na Piero murabona hari icyizere mufite kino mikino ya retour muzitwara neza icyizere kirahari buriya iyo umuntu afite ibyo kurya ararya icyo nshatse kuvuga ni iki icyo nshatse kuvuga nuko bapiro baje icyo twaburaga n'umutoza ariko nawe yaje n'abakinnyi abo baje nta kibazo budufite kuvuga rero kuri match tuzabanza ni mukura ni butare ubwo nawe urabyumva nta miyaga tuzabashyiriramo byo kuvuga ngo ni izi wacu nta miyaga tuzabashyiriramo cyo mu ijambo ngewe nushaka kuzongera ubimbaza iki gikombe ni cyacu nonese amanota 5 se 18 ahubwo uri kuganira nabi ko twakuye musa faze retour nukuza dushwanyaguza na bintu byinshi ni buri mukuri duhaye uyobewe ukuntu abareyo bikina barikina nyine barikina kugira bigarura icyizere cyo kubaho bigarure morale ndetse nagubaze ibaza amanota agera ku morale yose kumbwira wowe ngo uje kuyakuramo wowe mfite adiri wanjye ufite ikoro ringana kuriya uramutoza wanyu nabonye kuri interineti nta kintu yakora uranakina azakora kuri adiri
uratuzamucenga gatatu bwa kare muzamwirukana kweba twita amatsamakipe twaje kwirukanisha abatoza bose b'amakipe yo mu Rwanda kuki mumenyera kurya ibishyimbo gurusha n'ibijumba muyobe ko akanyama karyoha twe turya inyama kuki mutajya murenga umutaruma twe turya inkoko twe turya inkoko n'ubwo turya zino nyama zibagiye ariko hari umukinyo avuye muri leyo avuga ko agiye kurujisha ifi inkoko agiye muri ape n'oyese si yanika se ibyo kurisha ifi inkoko nibyo andi bagenda bakabashukashuka n'ari amafaranga bavuga ngo barabayemba ngiye namaze guperereza ntaga ariyo babaha bababeshye nukugena nyine bakabajijisha bakabaformata nese abagenda bakava kuki umukinnyi wose uvuye muri apere bavuga ngo yasize ngo ubundisibwe ngo ikinenge bose niko babarindise umukinnyi wa muri abo bose bajyana batabizi umukinnyi ukinira apere yabonye usarabintu we cyafite urugo rubinuwuye ahubwo wowe mbwira abakinnyi banyu aho batumbwira ningo bafite tuzabasuye uwa mbere nasuye navuyeho nanyweye n'amazi urabyibuka muri covid twavuyana n'amazi tunyweye muramuzi mwese tubiziranyeho murabizi neza abakinnyi bacu n'abastari urumva kongore niwe twasuye cyangwa kubwira byibuke neza wenda ntabwo navuga umukinnyi mu itangazamakuru byaba ari gusebyanya ariko siyasi njye sinkubeshya hari umukinnyi wa resiporo nasuye turi kumwe twese tuvayo n'amazi y'umugezi aduhaye nyiragasa wowe ntiwabura kuvuga ibyo wishakiye ni kwa kundi rata abantu bafana bapere bose baba bivugisha ngo twese ngo turi abasirikare ngo turi kamajeshi kandi abafana ariko bivugira nta n'umukinnyi w'iwanyu ufite n'ikinyi ikipe yacu irakomeye ni ikipe y'ingabo natwe turi ingabo natwe turakomeye tugomba kwihagararaho nonese nimba ikipe yanyu ikomeye oya nimba ikipe yawe ikomeye Mukura n'abana mukura n'abana mukura n'iyanyu mukeneye kubaburikiwe marina ari yanyu mwebwe se
se ko mwahitumye kiyo Marine yagukubise ibitego bitatu kunyagiza imvura utautazi ujya wari mwaya amafaranga mwagize umusubizo w'imwe byanyu ngeke na amafaranga mugira ngo basifuzura mura skori batera inkunga urashaka ngo utege mukura kuko mukora gara ikipe ikomeye hano mu Rwanda amakipe twatsinze ni menshi impamvu twemeye gutsindwa na mukura twagira ngo dutange promotion nayo yishime urumva nuko babidutega mukura twe ko twababwiye ngo mugere mwihangane n'ingabo zo mu mazi turebe Marine gukubita ibitego bitatu utautavuga utawucecetse ikipe nkiriya Marine nagari ikipe gutsinda amakipe ibitego bitatu nago biba urira ni somo rya ruhago igikombe cya champion nzagitwara nzakibika neza Ekipe yanyu mwakira umutoza mushya murabona muzatwara igikombe cya shampiyona nitegeko kugitwara ubwo se koko mana nyagasani ubwo urirwubaza wikwirirwubaza rwose igikombe ni cya Rayon Sports urabizi ko igihe cyose ibikombe nkora ari bya Rayon Sports dukunda oreyo nziza gikundiro oreyo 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 igihe abafana bawe baririmba bambaye ubururu n'umweru numva mbere yuko dusoza ibibazo nka bibiri bya nyuma Marayika na Feza mwambaye ibintu bijya gusa amapantaro n'ubwoko bumwe imipira n'ubwoko bumwe muba mwabiganiriyeho mbere yuko muza cyangwa ni ibintu biza gutyo mwabaye impanga ni ibintu bidutungura wasanga umutima wanjye uterera muwe wajya ngo twabaye impanga Feza na wabangenda ahantu hose ntabwo tubana ariko turaturanye ariko nta n'uwavugisha uri tujya kubona tukabona turahuye okay ikindi kibazo cya nyuma mwese mwambaye impeta ariko mu by'ukuri mwese murazambaye nimuzihishe ntabwo tuzihishe eh dore uyambaye impeta nziza n'uyambaye impeta nziza mwarazambitswe cyangwa mwaraziyambitse mwese umuntu yiyambika impeta cyangwa barazambika ninde wabambika impeta wowe uri umusore wakwambika aba bakobwa impeta aba ngaba nta meta wabambika uri umusore muzima mwese ngo yareka mbabwire kuko bano bakobwa uko ari babiri baragumiwe nubwo birimo basebyanyira gasazi umuntu wabuze umugabo asigira gasazi wenyine umugabo w'umujene we nta muntu wamubaje nka nyiragasazi wafannye igikona akabura umugabo nyiragasazi yaje kubura umugabo rubanda rumuhakato birambabaza iyo bagase mufite abagabo twebwe dufite abafiyanse ntabwo turabona abagabo cyane abibonye nabo barisetse ibyo bavuze nabo barisetse ibyo bavuze n'ubukwe bwanjye barabutashye nabo barisetse ibyo bavuze icyo turuhishije nabo urabuze ukuru ihangane nawe uzabona reka Feza nkubaze bakwambitse impeta ryari sha banyambitse impeta hashize iminsi banyambitse impeta hashize iminsi wabibonye banyambitse impeta wowe bakwambitse impeta ryari yewe yashize iminsi itatu iminsi itatu wakwambitse impeta eh nabiko ninde musore wakwambitse impeta oya nabikoze mu rwihisho iyo meta natashe ndi umushuti wanyu iyo meta mwayambariye ye cyaka nimba ari za meta zo mukabare za nijoro mwambara urata dinyo twebwe turabastari ibyacu byose biba ari ubwino ntabwo ari ngombwa ngo umuntu ashyire ibintu hanze bitaracamo washaka kukwambika impeta ije akakwihe nta cyangwa se n'iki n'iki tuba dushaka gukora ibintu dutungura abantu hajya ngo arapere nare niyigira abakobwa bese ni Rayon Sports we uzajya muri gikundiro forever ujye muri match generation ujye mu isaro ry'inyanza ujye muri vision hose uzareba ibyuki biba birimo kandi ifite abakobwa beza kandi nta mukobwa ufana Rayon Sports wabura umugabo cyane ko dufite abagabo beza n'abasore beza ntujye ubabona benshi nasabye nyaragasaza avuze ngo afite umugabo ngo umugabo mwiza natwereka impeta natwereka impeta uwo mugabo kireka rimba ni mata kubuza kuyambara kandi mwaga izo ngizo ni zo sana na zo wabo dore kamera do propose we ara propose higo urakaza cyane mukobwa bano bakobwa ba Rayon Sports bari ikina bara ba propose ndebe ibikobwa bingana nk'ivanje bingana nka Saint Famille ni sa reba nka Feza mumbarize ngo byaye kangaye afite ibibero byo yose byiye be uganiriye nase umva nyiragasaza impamvu rero buri abavuga kuriya ameze nk'umutoza wabo nta discipline agira uzarabe match irangiye n'ukurwana nase nyiragasaza umuntu uzanyara ku muntu wisi izina nyiragasaza nzamugurira byeri kubera nta discipline kuko izina ni ryo muntu adiri nako ni diru oya adiri nako nakibaza adiri naho bahuriye rato umuntu uzamunyereka nzamugurira inzoga kuko ari ukuntu ureba reba nkanjye nitwa Marayika ubona nagerageza izina ryanjye ni ryo nitwa n'ubwo ari ry'ubufana ryo papa wanjye yanyise
Ndagerageze. Oya twebwe tugiye discipline uzabiteza. Murakoze cyane. Urakoze na kinyo. Turagukunda n'abanyamakuru bose bakura RBA uje babwira ngo turabemera muvande mwanje. Urakoze na muvande. Okay, bari abafana ba equipe ya Rayon Sports ndetse n'abafana ba equipe ya Apr Football Club bari bahuye bari gusangira maze tubasha ko twagira ikiganano kimwe tugiganira nabo kandi mwabumvishe ko bose bishimye kandi barasangira nyuma y'ikibuga bagira